Niko twabifata ko ari iteka mutwe kuko ibyo twasabwa twebwe mu mbaraga zacu twarabirangije abagomba kutugezaho ibyo twashakaga ntitwabibonye udukorera ubuvugizi baduha amafaranga yacu cyangwa se umushinguzi kuko igihe gishize ni kinini uba bana bamwe bageze mu mwaka wa gatatu abandi bari mu wa kabiri bafite imyaka icyenda abandi bafite icumi bagifite mutuvuganire Hakunze kumvikana iteka mutwe hirya no hino rikozwe n'abantu bagiye batandukanye ahanini bagamije gushaka indonke mu bandi. Ibisa n'ibishya nuko mu karere ka Ngoma abaturage bashinja itorero rya EAR na pasiteri waryo rikorera mu murenge wa Karembo ngo kubarira amafaranga babizeza kubashyirira abana bo mu mushinga wa kompasiyo ngo none imyaka irenze ine umushinga bizezwaga batawubonye bakanababazwa cyane ngo n'imiganda myinshi bakoze. Aje kompasiyo ihagarariwe n'urusengero rwa hano ruguru rw'abaporoso baratubwira ngo tuzaza dutanga ibihumbi 30 kugira pasi abana bacu babashyire muri kopasiyo amafaranga twarayatanze ubu tuvugana natanze amafaranga umwana afite imyaka ibiri none umwana afite imyaka itanu twarategereje na meya yaraje kabirizi turabimubwira turaheba mu byukuri mutuvuganire iyo kopasiyo twarategereje n'amafaranga banze kuyaduha n'uwo mushinga ni wasohotse mu by'ukuri mutuvuganire niko twabifata ko ari iteka mutwe kuko ibyo twasabwa twebwe mu mbaraga zacu twarabirangije abagomba kutugezaho ibyo twashakaga ntitwabibonye njyanga imyaka ishize ari itatu nimba atari ine hafi atatu n'icyenda ubwo birangije inyubako irubakwa hariya kabirizi ntuze ni kabirizi none ubu ngubu kugera n'iyi saha ntabwo baradusubiza amafaranga yacu cyangwa se ngo batuzanire umushinga twe twarategereje twarahebye twayahaga mwarimu Felicite akayajyana ngo ku cyiciro kabirizi twakozeho n'imiganda itagira umubare barakomeza basaba leta kubarenganura ikinjira muri iki kibazo ikabishyuriza amafaranga yabo kuko ngo iby'umushinga batakibifitiye icyizere cyabyo urabizi n'akarere twigeze kubivuga meya yaje batubwira ko bazagikurikirana ariko ntago bigeze batubwira aho byaheze twaraheze udukorera ubuvugizi baduha amafaranga yacu cyangwa se umushinguzi kuko igihe gishize ni kinini uba bana bamwe bageze mu mwaka wa gatatu abandi bari mu wa kabiri bafite imyaka icyenda abandi bafite icumi bagifite mutuvuganire turasaba amafaranga cyangwa se uwo mushinga bawuzane bawutwereke nk'uko twari twateguriye abana bacu ejo heza habo hazaza none bakaba batarabigezeho badusubiza amafaranga umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Karembo ni Ndayisaba Steven yabwiye Yongwe TV ko iki kibazo bakizi ko kandi banagerageje kukinjiramo mu kwandikira karere ndetse n'itorero ariko ngo kugeza n'ubu nabo nta gisubizo barabona gusa yizeza abaturage ko ubuvugizi bagiye kubukomeza abaturage nabiza ku cyo kibazo tukirimo kuko icya mbere twakoze twabanje kubahamagara abafite icyo kibazo cyose turabahuza tumenya n'ingano y'ibyo basaba hanyuma ikindi twakoze twabashije kwandikira itorero rya EAR ku rwego rw'umurenge tunamenyesha n'inzego zikuriye EAR ku rwego rw'akarere tunamenyesha n'ubuyobozi bw'akarere tubagaragariye dusaba yuko EAR Karembo ya kwishyura abaturage igakemura ikibazo cy'abaturage ikabasubiza amafaranga yabo mu kugikurikirana rero tuganira n'ubuyobozi bwa EAR Karembo bwatwijeje yuko bugiye gukurikirana kino kibazo kuko mu minsi yashize baranabahamagaje nabo ubwabo kugira ngo bahuze ibyo abaturage batugejejeho nk'ubuyobozi n'ibyo bo bafite kuko nabo bafite aho babyandikaga ibyo bagomba abaturage ubwo rero turacyakomeza gukurikirana kugira ngo abaturage babe bahabwa ibyabo dukorana na EAR Karembo nk'uko dusanzwe dukorana neza ariko turasaba ko bakwihutisha kuba bakemura kino kibazo
imishinga ni myiza kuko iza kuzamura urwego rw'abaturage cyane mu kubunganira kurera no kwita ku bana babo haba mu kubishyurira amashuri n'ibindi. Igishya kiraha mu karere ka Ngoma mu murenge wa Karembo nuko abaturage batswe amafaranga babone gufashwa ibitari bimenyerewe ko uwagafashijwe ahubwo asongwa na duke yari yifitiye akatwamburwa nk'ibyakozwe na AR Karembo, dore ko n'ubuyobozi bw'umurenge busa n'ubwananiwe iki kibazo ibisaba inzego zisumbuye zirimo na RIB kwinjira muri iki kibazo abaturage bakarenganurwa. Aje kopasiyo ihagarariwe n'urusengero rwa hano ruguru rw'abaporoso baratubwira ngo tuzaza dutanga 30,000 kugira opasiyo abana bacu babashyire muri kopasiyo. Amafaranga twarayatanze, ubu tuvugana natanze amafaranga umwana afite imyaka 2 none umwana afite imyaka 5. Twarategereje na meya yaraje kabirizi turabimubwira turaheba. Mu by'ukuri mutuvuganire iyo kopasiyo twarategereje n'amafaranga banze kuyaduha n'uwo mushinga ni wasohotse. Mu by'ukuri mutuvuganire niko twabifata ko ari iteka mutwe kuko ibyo twasabwa twebwe mu mbaraga zacu twarabirangije. Abagomba kutugezaho ibyo twashakaga ntitwabibonye njyanga imyaka ishize ari 3 nimba atari ine hafa 9 ubwo birangije bari inyubako irubakwa hariya kabirizi ntoze ni kabirizi none ubu ngubu kugera n'iyi saha ntabwo baradusubiza amafaranga yacu cyangwa se ngo batuzanire umushinga. Twe twarategereje twarahebye twayahaga mwarimu Felicite akayajyana ngo ku cyiciro kabirizi twakozeho n'imiganda itagira umubare. Barakomeza basaba leta kubarenganura ikinjira muri iki kibazo ikabishyuriza amafaranga yabo kuko ngo iby'umushinga batakibifitiye icyizere cyabyo. Urabizi n'akarere twigeze kubivuga meya yaje batubwira ko bazagikurikirana ariko ntago bigeze batubwira aho byaheze twaraheze. Udukorera ubuvugizi baduha amafaranga yacu cyangwa se umushinguzi kuko igihe gishize ni kinini. Aba bana bamwe bageze mu mwaka wa 3 abandi bari mu wa 2 bafite imyaka 9 abandi bafite 10. Turagifite mutuvuganire turasaba amafaranga cyangwa se uwo mushinga bawuzane bawutwereke nk'uko twari twateguriye abana bacu ejo heza habo hazaza none bakaba batarabigezeho badusubiza amafaranga. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Karembo ni Ndayisaba Steven yabwiye Yongwe TV ko iki kibazo bakizi ko kandi banagerageje kukinjiramo mu kwandikira karere ndetse n'itorero ariko ngo kugeza n'ubu nabo nta gisubizo barabona gusa yizeza abaturage ko ubuvugizi bagiye kubukomeza. Abaturage nabiza ku cyo kibazo tukirimo kuko icya mbere twakoze twabanje kubahamagara abafite icyo kibazo cyose turabahuza tumenya n'ingano y'ibyo basaba hanyuma ikindi twakoze twabashije kwandikira itorero rya AR ku rwego rw'umurenge tunamenyesha n'inzego zikuriye AR ku rwego rw'akarere tunamenyesha n'ubuyobozi bw'akarere tubagaragariza dusaba yuko AR Karembo ya kwishyura abaturage igakemura ikibazo cy'abaturage ikabasubiza amafaranga yabo. Mu kugikurikirana rero tuganira n'ubuyobozi bwa AR Karembo bwatwijeje yuko bugiye gukurikirana kino kibazo kuko mu minsi yashize baranabahamagaje nabo ubwabo kugira ngo bahuze ibyo abaturage batugejejeho nk'ubuyobozi n'ibyo bo bafite kuko nabo bafite aho babyandikaga ibyo bagomba abaturage. Ubwo rero turacyakomeza gukurikirana kugira ngo abaturage babe bahabwa ibyabo dukorana na AR Karembo nk'uko dusanzwe dukorana neza ariko tubasaba ko bakwihutisha kibazo. Imishinga ni myiza kuko iza kuzamura urwego rw'abaturage cyane mu kubunganira kurera no kwita ku bana babo haba mu kubishyurira amashuri n'ibindi. Igishya kiraha mu karere ka Ngoma mu murenge wa Karembo nuko abaturage batswe amafaranga babone gufashwa ibitari bimenyerewe ko uwagafashijwe ahubwo asongwa na duke yari yifitiye akatwamburwa nk'ibyakozwe na AR Karembo, dore ko n'ubuyobozi bw'umurenge busa n'ubwananiwe iki kibazo ibisaba inzego zisumbuye zirimo na RIB kwinjira muri iki kibazo abaturage bakarenganurwa. Aje kopasiyo ihagarariwe n'urusengero rwa hano ruguru rw'abaporoso baratubwira ngo tuzaza dutanga 30,000 kugira opasiyo abana bacu babashyire muri kopasiyo. Amafaranga twarayatanze,
ubu tuvugana natanze amafaranga umwana afite imyaka ibiri none umwana afite imyaka itanu twarategereje na meya yaraje kabirizi turabimubwira turaheba mu by'ukuri mutuvuganire iyo kopasiyo twarategereje n'amafaranga abanze kuyaduha n'uwo mushinga ni wasohotse mu by'ukuri mutuvuganire niko twabifata ko ari iteka mutwe kuko ibyo twasabwa twebwe mu mbaraga zacu twarabirangije abagomba kutugezaho ibyo twashakaga ntitwabibonye ngirango imyaka ishize ari itatu nimba atari ine hafi n'icyenda ubwo birangije inyubako irubakwa hariya kabirizi ntuze ni kabirizi none ubu ngubu kugera n'iyi saha ntabwo baradusubiza amafaranga yacu cyangwa se ngo batuzanire umushinga twe twarategereje twarahebye twayahaga mwarimu Felicite akayajyana ngo ku cyiciro kabirizi twakozeho n'imiganda itagira umubare barakomeza basaba leta kubarenganura ikinjira muri iki kibazo ikabishyuriza amafaranga yabo kuko ngo iby'umushinga batakibifitiye icyizere cyabyo urabizi n'akarere twigeze kubivuga meya yaje batubwa ko bazagikurikirana ariko ntago bigeze batubwira aho byaheze twaraheze udukorera ubuvugizi baduha amafaranga yacu cyangwa se umushinguze kuko igihe gishize ni kinini ubu abana bamwe bageze mu mwaka wa gatatu abandi bari mu wa kabiri bafite imyaka icyenda abandi bafite icumi turagifite mutuvuganire turasaba amafaranga cyangwa se uwo mushinga bawuzane bawutwereke nk'uko twari twateguriye abana bacu ejo heza habo hazaza none bakaba batarabigezeho badusubiza amafaranga umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Karembo ni Ndayisaba Steven yabwiye Yongwe TV ko iki kibazo bakizi ko kandi banagerageje kukinjiramo mu kwandikira karere ndetse n'itorero ariko ngo kugeza n'ubu nabo nta gisubizo barabona gusa yizeza abaturage ko ubuvugizi bagiye kubukomeza abaturage nabiza ku cyo kibazo tukirimo kuko icya mbere twakoze twabanje kubahamagara abafite icyo kibazo cyose turabahuza tumenya n'ingano y'ibyo basaba hanyuma ikindi twakoze twabashije kwandikira itorero rya EAR ku rwego rw'umurenge tunamenyesha n'inzego zikuriye EAR ku rwego rw'akarere tunamenyesha n'ubuyobozi bw'akarere tubagaragariza dusaba yuko EAR Karembo ya kwishyura abaturage igakemura ikibazo cy'abaturage ikabasubiza amafaranga yabo mu kugikurikirana rero tuganira n'ubuyobozi bwa EAR Karembo bwatwijeje yuko bugiye gukurikirana kino kibazo kuko mu minsi yashize baranabahamagaje nabo ubwabo kugira ngo bahuze ibyo abaturage batugejejeho nk'ubuyobozi n'ibyo bo bafite kuko nabo bafite aho babyandikaga ibyo bagomba abaturage ubwo rero turacyakomeza gukurikirana kugira ngo abaturage babe bahabwa ibyabo dukorana na EAR Karembo nk'uko dusanzwe dukorana neza ariko turasaba ko bakwihutisha imishinga ni myiza kuko iza kuzamura urwego rw'abaturage cyane mu kubunganira kurera no kwita ku bana babo haba mu kubishyurira amashuri n'ibindi igishya kiraha mu karere ka Ngoma mu murenge wa Karembo ni uko abaturage batswe amafaranga babone gufashwa ibitari bimenyerewe ko uwagafashijwe ahubwo asongwa na duke yari yifitiye akatwamburwa nk'ibyakozwe na EAR Karembo dore ko n'ubuyobozi bw'umurenge busa n'ubwananiwe iki kibazo ibisaba inzego zisumbuye zirimo na RIB kwinjira muri iki kibazo abaturage bakarenganurwa Alphonse Niyomugabo Yongwe TV mu karere ka Ngoma.